N'ikibuga cy'umupira. Abana ati radiyo Mariya, abana ati radiyo Sarusi. Twumva amaradiyo yose kuri telefone yanjye bari kuvugana. Ubundi baraza inyungu zabo bakagenda bagatwamamaza, dore baba abandi, dore babandi, barangiza bakagenda nabo bakira amafaranga. Bagatangaza usanga kuri telefone ari abana, ni urubuga, ari abakecuru, ari iki. Saa 8 z'ijoro, kumva saa 9 bari kumpamagara, kandi nta nyungu mbifitemo. Ikindi aba bagabo bagarukaho ni uko ngo bakigera muri aka karere ka Musanze, ubuyobozi bw'akarere bwabijeje ubufasha bwo kubona aho gutura, ariko ngo barategereje amaso ahera mu kirere, dore ko ngo hari n'abaterankunga baza bashaka kububakira maze bakabura ikibanza. Ni ukuvuga ngo twageze hano muri Musanze, twatwimutse tuvuye i Gitarama, twigiriye mu gihugu cya Bugande. Tugeze inaha ati ntabwo bashaka ko mujya mu Bugande, ati nimuze akarere ka Musanze, ati tuzabubakira, tuzabafasha. Na n'ubu akarere bagize aho babaka ikibanza, ati abaterankunga batwubakire. Icyo kibanza ntabwo tutakibona, kandi abaterankunga barahari. Ibi ngibi byateye ngo ni ukuguma mu rugo. Utuntu bagiye batanga two kurya hano ku mudugudu, ikiro cy'umuceri kimwe, ikiro cy'ibigori kimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo ni bya bindi abantu bavuga ngo bagiye gufasha abaturage. Ibyifuzo by'aba bagabo ni uko ngo bahabwa ubufasha bwo kubona aho gutura hakitwa iwabo, hanyuma n'imishinga yo kubafasha mu iterambere ikaza yiyongeraho, dore ko banavuga ko hari ibyo bashoboye. Cyane yuko batugurira inzu cyangwa se batugura ikibanza ahantu hagaragara, abaterankunga batwubakira. Niba badashoboye kugura inzu, nibatugura ikibanza, kandi bahora bakinsaba, kandi icyo kibazo gihoraho.